Nyagasani Yezu nabane namwe, urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Mutagatifu nabyo nihorane namwe. Uyu munsi rero ku itariki 29 z'ukwezi kwa karindwi 2025, abakristo bose ku isi yose bafite ibyishimo bidasanzwe, aho bari kwishimira ndetse bibuka uruhare rw'ingo z'i Betaniya. Ni umuryango rero w'ingo z'i Betaniya wa Mariya, Marita ndetse na Lazaro. Akaba ari umunsi rero mukuru w'aba batagatifu Mariya ndetse na Marita na Lazaro. Uyu munsi ni umunsi ukomeye rero muri Kiliziya Gatolika ku isi hose, dore ko no mu Rwanda naho uyu munsi twawizihije hano i Gikondo, paruwasi ya Gikondo, aho abakristo bavuye mu mpande z'igihugu zigiye zitandukanye rero baje kwizihiza uyu munsi mukuru w'abatagatifu. Tujye kurebera hamwe rero amateka yagiye abaranga ndetse n'impamvu uyu munsi wizihizwa, ndetse n'uruhare abangaba bose bagiye bagira, cyangwa se buri muryango wagiye ugira mu kwemera kwa muntu. Turagushimiye Mwami Imana nyir'ijuru n'isi, tugushimye kuri Imana idukunda, kuri Imana igira neza, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Mwami Imana, muri aya masaha tugiye kurebera hamwe iby'ubwoko bwawe bwasize hano mu isi, by'umwihariko uruhare rukomeye cyane mu kwemera kwacu. Ngo ukomeze kubana natwe rero, utugiriye neza ukambika imbaraga, maze urugero batanze ruhindukire rube urugero rw'abakristo, duhindure imico n'imyitwarire, ariko by'umwihariko byongere kwizera ndetse n'urukundo. Ibyo tubisabye twizeye mu izina ry'Umwami n'Umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Bakristo bavandimwe muteraniye hirya no hino muri kiliziya zigiye zitandukanye, rubyiruko, nshuti mwese, Yesu Kristo akuzwe. Uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe ku isi hose, aho Kiliziya Gatolika, abakristo muri rusange bizihiza umunsi mukuru wa Mutagatifu Marita, Lazaro ndetse na Mariya. Ni umunsi rero mukuru w'abatagatifu, ndetse bakaba bamwe mu bagize ingo z'i Betaniya. Reka turebere hamwe rero Mariya uwo ari we, turaza turebera hamwe n'impamvu uyu munsi wizihizwa ndetse n'icyo usobanuye mu mibereho y'abakristo. Mariya w'i Betaniya, Mariya w'i Betani, nawe yari mushiki wa Lazaro. Nawe rero akaba yari umwe muri bashiki ba Lazaro, azwiho kwicara ku birenge bya Yesu akamwumvira, nk'uko tubisanga muri Luka ibice 10 ku murongo waho wa 39, ndetse akaba ari nawe wasize amavuta ku birenge bya Yesu no kumuhanagura umusatsi we, biri muri Yohana 12 umurongo waho wa 3. Umwihariko rero w'uyu mugore, nyamwihariko we ni urugero rw'umuntu wubaha Imana, wita ku ijambo ryayo, kandi usenga by'ukuri. Hakaza rero Lazaro. Lazaro rero yari murumuna wabo, yari musaza wabo Marita ndetse na Mariya, azwiho kuba yari inshuti ya Yesu cyane, tubisanga muri Yohana 11:3, ndetse Yesu yaramukundaga cyane. Yesu rero yamusanze, yamuzuye nyuma y'iminsi 4 yapfuye. Ibi rero tubisanga muri Yohana 11 umurongo waho 38 kugera kuri 34. Umwihariko ni ikimenyetso cy'icyizere kizuka. Urupfu ntiruba ijambo rya nyuma ku mukristo. Abakristo bavandimwe, nk'uko rero bimeze, uyu munsi wa Mutagatifu Marita, Lazaro ndetse na Mariya ni umunsi ukomeye ku bakristo bose ba Kiliziya Gatolika n'isi muri rusange. Ahangaha tubonamo urukundo rw'Imana rero, cyane cyane nk'ahangaha muri Yohana 11 ku murongo waho wa 38, aho rero Yesu Kristo agaragaza ububasha bw'Imana n'imbaraga z'ijambo ry'Imana mu gutegeka urupfu n'ibindi byose, aho Yesu ubwe yazuye Lazaro amaze iminsi 4 mu mva. Ibi rero bitanga icyizere cyo kuba umuntu wese
uwapfuye ariko yizera Yesu Kristo adateze kuzapfa na rimwe bibaho, ahubwo azabona ubuzima buhoraho. Ari nako rero Marita Yesu yakundaga cyane birenze, ndetse akaba n'umwe mu bagore cyangwa se akaba mushiki wa Lazaro wakundaga Yesu cyane. Uyu rero we nyuma yo kubona ko Yesu aje nyuma y'iminsi ine Lazaro yitabye Imana, yaje kumubwira ati Nyagasani, ndabizi ko uri umwana w'Imana, ati iyo uba wari hano kare igihe cyose ntabwo musaza wanjye aba yarapfuye. Ariko aramubwira ati rwose njyewe nzi neza ko n'ubu ngubu icyo wasaba Imana cyose yagira gute, yakigukorera. Ndizera ko rwose ko uri umwana w'Imana, ndizera ko uri umwana w'Imana. Yesu yambwiye ati Marita rero we yaramubwiye ati rwose yego Nyagasani, nemera ko uri Kristo umwana w'Imana waje mu isi. Ayo ni amagambo akomeye cyane rero Marita yabwiye Yesu Kristo muri Yohana 11 ku murongo wa 27, ndetse akaba ari amagambo akomeye cyane agaragaza kwizera. Abakristo bavandimwe rero nibyo dukunda kubwira abantu mu buzima bwa buri munsi, burya kwizera biba byiza iyo ufite kwizera utabanje kubona. Uyu Marita yizeye Yesu Kristo, aramwizera cyane. Mbere y'uko azura Lazaro yari azi neza y'uko ibyo Yesu yakora cyose byashoboka, nubwo bamubwiye y'uko yizera ko Lazaro azazuka ku munsi w'imperuka, ariko n'ubundi bamubwiye y'uko icyo yasaba Imana cyose yagira gute, yagikora. Hari impamvu rero, impamvu bizihizwa hamwe. Ubundi uyu munsi wari umunsi mukuru wa Marita wonyine gusa, ariko muri 2021 Papa Francisco yemeje ko abavandimwe bose batatu bajya bizihizwa hamwe kuri 29 Nyakanga, aho kuba Marita wenyine gusa nk'uko byahoze. Ibi rero byashimangiye ubumwe bw'umuryango, ingabire zitandukanye, gukora, gusenga no kwizera n'ubusabane na Yesu kuri buri wese muri bo. Rero Kiliziya Gatolika yahisemo ko Marita atari we wakwizihizwa nk'umutagatifu wenyine gusa, ahubwo n'abavandimwe be Lazaro ndetse na Mariya nabo bashyirwaho, maze bose bakagira gute, tukizihiza umunsi mukuru wabo, umunsi wabo w'ingozi Betaniya. Ubutumwa rero bw'ingenzi rero bwatanzwe, cyangwa se ubutumwa bw'ingenzi bukomeye cyane kuri uyu munsi. Uyu munsi rero twigisha ko buri wese afite umwanya mu buzima bwa gikristo, uwukora, usenga,